Our boys to react. Taboba. Ntagusubira inyuma. Yeah. Bampora ngiri hasi nongiriye hejuru. Bavuga menshi ariko njye ngiri kuru. Kuze Nyusi Gang nawe utangiye kungira ibici karivi. Uvuci wanjye, noneho ndagaswe ngeze neza kandi. Utangiye kunyambika amaherena G gangsta mu iherena, njye ndi ipedeji. Iyo ni griffe nzasohoke mu minsi utambonaga, nabaga nagiye guciringa n'aba fashion killer banyereka uburyo imideli ikorwa. Yibaba we, noneho ikimeri cyanjye natagaho kushe kigasara, ibaze noneho nikimbona na buringi ndagaswe gihita kiyahura. Ariko se G, iri meri ryo ko nzi ko rishaje ridapiyora, burya ryambara iherena? Wumva uyu na sister ahitamo bwa mbere bamwirukanye wo ngo ni ibici, urumva mera rero waritamo. Izawe zo ni za zindi ndagaswi, mu gihe sister wawe yari tayari irigeyi bakisaza, ubu ngubu uri iri boy ntabwo wari burice. Damn, njye barabizi ko najya ndazamo unyitambika ndetse munyuramo. Bagira uzamure ya pisi yaraye tuyicome nk'umushyushyu. Sinjye uyifite ariko niwe wayibitse G. Ako nabitse ni agacomye, ndavuga imwe icyuzuye. Nyumvira kano kabuno k'inkende, iyo wararanye siyo twasigaje, hari iyindi mfite. Ndagaswingingiri, noneho ndumva mburaye, ariko wakintu imitwe yayo majije kuyimenya, isaka inyuma mu mufuka w'inyuma turebe. Ndahiye ku musaraba Yesu yapfiriyeho, ntaryo mfite. Vana ibya Yesu mu matwi wana, ndakuzi. Faka na susha, ibyo ngibyo uzabyitwaza ahandi. Yababa we, ubu ngubu wari buze kugacomoka akanyunguta bufiriti nkaho naharisha, ariko wenda imifege sinkubeshye, cyangwa ifite muri urusoroso rwo kwiba. Yibaba mana yo mu ijuru, G wanjye, nawe urakabije, ntabwo ari ukwiba, ni ubusuma busanzwe. Mu gihe ndi kuba nka roringa rero, ubundi apira ka karirimbo ka Fireman. Ariko urumva mu bwonko naba ndizera izo verse nkazibuka. Ariko uca nawe uransibye mukanishi wanjye, imihanda izatwibuka, ntabwo wayibuka ngo utatayemo Yezu akuzwe. It's okay, nta kundi, reka ngacome life ari siransiye. We Kanyuzi, ko nababuze musigaye mwaragiye? Ah, gari wacu, ngo vipi sakina? Shani, sawa kabisa, ko mutakiri mu rugo twapfuye. Wapi man, kaburimbo igana iwanyu nikizamo imirongo. Ahubwo se umumeri yapize wa mugani ngo turebe ukuntu twagenda amahomu, tubanze tuhitemo wa myaka. Kubise yabiha, nta kintu mwamukoreye habe no kuza mu mwogereze n'ibyo. Cumi yanjye mu tuntu twapfa, ibintu byo koza utwombo ntabwo twabipfa n'ukuntu ari toto. Ahubwo ndibaza ko mperuka mukunda umupira, ko mutakiza kuwureba. Ahubwo se komeruka CR7 yaraje kubura ibitego, byagenze gute? Yaje gutsinda? Kipe ye sinyanyikurikirana kuko si umufana. Reka nkuraburaho, niho mwahombeye, mu gihe atagitsinda ibitego ntabwo muzongera kumbona iwanyu. Hanyuma se ku mangazini ukumva bazaba bahombye iki? Ariko narumvishe ngo yatsinze bibiri di. Rata, impamvu tutagarutse kuwurebera iwanyu, kurebera kuri televiziyo twarabihaze. Ariko ubihaza utesha iwanyu hariyo mugira. Umva nkurabure, si ngombwa ngo tuzagaruke iwanyu. Uzi ko iri hano hepfo ku gasima kwa Kazungu ikubye iyanyu inshuro 10? Damn, iriya se ni televiziyo ko ari igikuta? Kwigiye mbese, iyo yanyu igereranyije n'iyo kwa Kazungu, iyanyu kuri yo ni agatelefone. Gereka ngo kagatusha utavuga smartphone nkagucama. Ku mwana ko wariye y'ingurube nijoro, nibyo bitangiye kukongoza kugenda uyavuga. Oya, yanyoye, ahubwo ndumva ntangiye kuvugishwa G. Asha, nzabaseka mugarutse mu rugo kuwureba. Ariko gara konzi ko wize ibintu by'imibare, kugira ngo umuntu awurebere ku kibuga byasaba iki? Si tiketi yo kwinjira muri stadium se? Ariko sitade uvuga ni iy'i Remera. Ariko wa mugani gra kiri kubera mu kihe gihugu? Ni mu mahanga. Sorry gato, harya uriya amakamyo depoza sima kwa Tadeyo, ubundi aba avuye kuyarangurira he? Nayo ni mu mahanga. Ndimife, nyamara ya mondiyari turayireba. Niba baguye wabonye map yo kugurisha agasambu kasize ngo tubone itike. Hakugize ngo mubonye tike ibajyana mwabona n'ibinjiza muri stade. Hanyuma ziriya stade zaravuguruwe se? Ndakeka zimeze uko zari zisanzwe zimeze. Yebaba we, iyo ngiyo tuzayiparamira. Ubwo si ubwo ngubu utambeshye twayiparamira gusa. Wumva ndagaswe, iyi ni stade Amahoro, batarayivugurura twarayiparamaga turi abapeti tukagwamo. Hanyuma? Ubwo niyo ngiyo itaravugururwa imeze nka stade Amahoro kera, nayo tuzayiparamira. Ha, iyo ni ingingo komanya komangazini. Iyihe ngingo? Mwaraye marebera match muri stade? Cyane rwose, CR7 nafanye 2010, noneho nkamureba face to face, ibyangombwa tukanarya n'agafoto. Akanapositinga kuri IG, ahubwo akanamana collaboration. Shana, no si itabi gusa mwanyweye, menya ririmo n'ibiryo. Izina ry'Imana, ibaze ko tukiri abamarayika mu maraso. Turera de. Ibaze ko mwera de, none mwera vu ntimurapfa. Umva garase, nkurabura shumi yanjye, wakatubwira meri wawe tukagenda akadukubita icyakura. Bangutse vuba kuko mu nda harimo umuyaga. Ubwo nyine muraza nimugoroba nk'ibisanzwe. Ahubwo hari igihe kamera y'umunyamakuru izaturebaho, yarangiza agahita tubona ku gativi. Ni isegonda rimwe nyikora nyicoma, isi yose igahita imbona nyifashe gutya. Kumanya uko iyo foto yabirenze. Muri stade yari irimo CR7, ibyamamare bibiri biva i Rwanda biri gucomera. Ako kanya ama interview azahita yandagara. Ubunyamakuru bw'ubu YouTuber buzana ikofi. Aho waba ubaye inzovu na y'akaci. Nyine iryo zina twaba tuzanye twese turibyaza urufaranga. Muri apartment nta gusohoka. Umuntu wahuye na CR7 ku itangazamakuru yakayagiyeho. Sorry gato, nyusigenga apartment twayikodesha iki? None se uriya mucitwa wura akagenda nta kintu aduhaye? Ko yanagendara. Sha, yaba ari umutindi, noneho naza amusebya munera akabuno ka virigile. Ngabibone se. Puh, ntazabinkore. Nahuye na Bruce Melody ngira ngo njye gutahana ikofi, ntahira ubusa. Ndavuga ati wenda ni ubukene bw'Abanyarwanda, none n'uwa mbere ku isi ngo nkatahira uko. Yaba wese gusa umugani umenya twaba dufite umuzimu. Cyakoze ibiganiro byanyu biransetsa. Ubu koko mugiye kujya muri Amerika? Iyo niyo ngingo yari yabuze kuva kare. Urabizi neza ko ari muri Amerika kiri kubera. Byidusize guhana ariya makamyo azana amasi mugira ngo nagera hafi ya Amerika. Niyo yaba atari hafi wanga, hasigaye twahagenda n'amaguru. Yewe, muranashoboye. Basi byibura muzagende nta bintu mwanyweye kugira ngo mumenye n'aho muri kure. Ahubwo se mwaganira iki? Wamubwira iki? Ni ukumurabura stuff zanjye. Yazana ubugoryi nkamuhafaka. Si ubukanyu, tuvugishije ukuri, nkawe muhuye ubundi wamubwira iki? Name is Kanyusi, visit Rwanda. Ukaba umubwiye ngo iki? Kanyusi w'Umunyarwanda. Yewe, iyo niyo ngingo. Nabyo byanze gukora, namurabura ati ku rutugu rwa Arsenal, ku rutugu rwa Arsenal. Nawe agahita arebaho. Agahita abona urw'imisozi igihumbi. Nyamara twajya muri byinshi nibyo. Kutongeraho se ko noneho namutera ijuka nkamugeza Nyarugenge, noneho si amayibobo zose nahita nzitwika. Mucyakara ukamugurira ration mu marangi. Nta by'amarange, ni byeri mu gisimenti, nkamukurira n'indaya, nkahita mubyaza umusaruro, mukinisha utuvanga kuri cana. Noneho televiyuzi. Tariki babikurizaho nanjye nkabikuza. Ahubwo se muri shampiyona buriya ntibazamubura? Erega abafana bafata ibyo babonye, bamubura mu mupira bagakurikirana comedies. Vuga ngo comedy zanjye wagicucuwe, kuko kuri iyo nshuro azaba ari Kanyusi Comedy versus Ronaldo. Nta versus, ahubwo azaba ari umufigira. Shamana yanjye, izo nzozi muri kurota, uwabumva atabazi yafata inkoni akabakubita. Ibaze nyine ko yaba atatuzi, none aramutse atumenye. Yaba akoze ibara, kuko ubundi twebwe dufite ubwenge butekereza kure. Ubundi nitwa RDB yagacoyemo ibishoro. RDB si icuruza itabi? Aha babivuze ukuri ngo nta muhanuzi wabo. Si ubwo nkamwe n'ubwenge bwanyu buhengamye mwahanuriye? Widuca intege, ahubwo ntibipfe, tugire vuba aramusima mumare kuyapukurura twageze. Numvagara ubwire nyoko ngo ibiryo bye ntabwo tuzongera kubirya. Tuzongera kubirya tuvuye mu mahanga, tunamubwira ko uburyo zitandukanye. Muzibe mwabicucumwe. Rebayo, ujyaneyo kamera. Ngano tuniye. None se wa mukaritasiyo, n'utwo twari turi mu ikamyo ngo twerekeye kureba igikombe cy'isi? Nyine yakamyo iriye hajya buriya si iya shoferi muri isi. Yaba ari yose yabibwirwa n'icyarugo, twigeze tumusaba uburenganzira? Ntitwaje twihishe mu gafuka ka sima. Nibutse Kanyusi ge, uriya munyagwa n'ukuntu arijeye, wasanga yabonye agafuka katarimo ikintu agahita aza akakajugunya hano muri mondisi. Wimbeshya, kuko ntabwo turi inzingo ku buryo yatubona akadutandukanya n'agafuka ka sima. Wakinwe se kushi dufata, urabona azatuma dupima n'ikiro? Ariko si ubwo ngubwo ubwo waraye tugiye kubigenza gutya? Okay, noneho tubanze dupime ikirere, turebe ahantu turi, tubone kwerekeza muri Amerika kureba igikombe cy'isi. Ntari niwe mbwira, niwe mukuru. Damn. None se ubu kuko turabwirwa igihugu turimo ari ikihe, ko habaye atari mu Rwanda, noneho tutabasha no kubaza? Umva manyina, ndagaswa ubu ngubu urifuza ko tuba turi mu Rwanda? Kugira nyine tubone uko turangije. Mana yanjye, Kanyusi we, numvishe uvuga akantu ka Visit Rwanda. None se kariya kari ako kuvuga aho duturuka, hari ubwo ari ako kuvuga aho tugiye kujya? Ubu noneho turavuga Visit Burundi, si abavandimwe beza. Hanyuma bakurangire mu Burundi ari hugi, uko ubizi ntiho igikombe cy'isi kiri kubera. Umugani cy'isi kiracyagarukamwo. Ahubwo ye yewe nga data, ntibipfe, dore ikirere cyanditsemo. Walayi. Tokiyo. Tokiyo, walayi. Hajya Kanyusi genge, igihugu cya Tokiyo gituranye n'iki? Ntabwo ari igihugu. Wa muswa we, Tokiyo ni umukinnyi wo muri filime. Iyo filime sasa yakinwe mu kihe gihugu kugira ngo tumenye icyo ari cyo? Nacyo sinatiyoberwa. Nta mwana w'umuhanda wiburira ngo ni ikihe rero? Sinzi izina, ariko naribonye muri televiziyo. Demu, nanone urazinciye. None se turakibwirwa n'iki? Ayaya, nabyo ni ibindi bibazo, ariko dushatse umuntu ufite televiziyo akadutiza twabaza. Hey, harya televiziyo yose uganira nayo? Wishinyagura uko wize arayigira. None kuvuga ubusa wamabyo. Ariko bangapa afite telefone ajya aganira nayo, muri yo harimo akuma kitwa AI. None televiziyo nazo zirakagira? Oya, wenda izo mwaya mahanga wasanga zigafite, twayibaza. Ikibazo, let's go. Oh, man. Anziza Global Media, bringing the best to your screen, entertainment stories and more. Stay connected forevermore. Nziza Global Media, where greatness come alive. Nziza Global Media, keeping your vibe alive. Nziza Global Media, where greatness come alive. Nziza Global Media, keeping your vibe alive. Igihugu cyakize, ndagaswa abantu batana zahabu. Ubu se niyora kumbona asa nk'ayandi yo kwa Tadeyo? Wakabona amabuye yo mu mahanga barunze gutya, urabona yoroshye? Uya gashi kiriniti, noneho ugiye kujya nambara chaînette ya zahabu hamwe n'amenyo ya diyama. Very good, reka nyine ayo masuka yawe duhita tuyakura. Gakurwe mu rugo gatumbereka, nawe dukuremo ayawe. Ako sha, wamenye ko wabaye mu diaspora ukareka gutukana nk'umutindi w'Ikarongi. Gapfukenye. None ute noneho nageze mu mahanga, kandi icyo ngiye ndahava muhuye na Ronaldo. Ubwo noneho Ronaldo reka tumuhe akagifuti ka mirikire. Ntibipfe, iyo ni inzara ko numva utangiye kuvuga kira y'ibiryo. Ikintu maje kuvumbura cyo nuko mu mahanga nta nzara ibayo. Kuki nigeze nsonze? Ariko wa muhanzi yararirimbye ngo iyo ugeze wifuza gutaha, sha duce utahana nta karo. Ni ukuri ko Imana uriya ni mu mujyi avuga, kandi twe Kigali twarashoboye. Nyamara baravuga ngo amahanga arahanda. Natwe duheruka koga kererega turahanda. Muri make ubwo tuzahandana nayo. Reka nyusikingi, noneho reka n'amabuye tuyacikane, dufate abiri abiri. Iyi ni imari tuzajya mpaka dupfuye. Sha kanyusi gakweta, ubu ngubu nkaba nageze mu mahanga. Okay, ijya imbere, nitugira Imana ntibatwice. Yeah. Our boys to react. Yo kanyusikingi, waretse tukagumana n'amabuye. Ako tuwa kenye daruye, amabuye urayarya? Uyu wakinwe, aya ngaya ni imari idasanzwe. Hanyuma se iyo mari uzayigurishiriza he? Waretse tukabanza tukajya kureba umupira w'isi. Uya ntuzi ko amabuye y'agaciro bayabika bakazayacuruza igihe cyose? We have to go to see the World Cup and then after you will come to see meeting here. Nava mu bifebe komani, ivuga Ikinyarwanda. Tujye kureba icyatuzanye, Ronaldo uramuvana muri aya mabuye. Noneho tugere tumwegere hatubwire turebere igikombe cyiza. Ariko ku mangazini urashaka kukirebera kuri televiziyo, kandi televiziyo twayitaye Nyarugenge. Damn! Ahubwo aba banyagwa atari abirabura, buriya niba twica akanyusi kenge. Damn, namba nawe ni umutima, ngewe intoki ziri kumbabaza. Ubwo urabizi sha, wallahi njyewe ubwenge buragarutse. Burya muri Tokiyo ni mu Buyapani. Urabeshya. Ubu kutubona hano ni ukuzubara gato baducumita bushita. Imagine gufana Bushari Bushido, warangiza ukicwa na Bushi. Man bro, wibesana mu rwenya, uribuka Rucenga kubita Rocayidi? Kandi Richard yari n'umukomando. Rero Rucenga ni uwo muri iki gihugu. Ahubwo inama nakugira, reka duhubuke kare bataradutera bushido. Uretse ko yikanga. Yirukanswe n'ikisubirwe n'ikikaba ari kurasa turi bagenzi be. Damn, Kariyo Kitagawa. Anaducumita bushido. Jesus!